Mfite amakuru menshi yanyu. Mfite amakuru menshi yanyu. Uwo murezi bienne nawe wirirwa yica abakobwa, wirirwa abeshya abakobwa ngo azabarongora. Ariko ibaze ibyo bintu, man, ibaze ko hano muri showbiz, mu cyitwa showbiz cyanyu mufite, harimo umukobwa wanabyaye, yarabyaye, afite umwana, ariko uyu munsi yamaze kuba umutinganyi cyangwa se umulesbienne, abaryamana bahuje ibitsina. Yamaze kuba umulesbienne. Uyu munsi hari abakobwa promising ubukwe. Ibaze we! Ariko se mwe mwumva ibyo bimeze gute? Njye mfite nzi umukobwa, nakomeza kumenyera, ndimo ndamuha agasopo nawe abyumve. Nakomeza kumenyera, mfite abana b'abakobwa bagera muri bangahe bazaza bicare hano bavuga ubuhemu wabakoreye, bavuga ukuntu wabakuye mu miryango yabo ukabajyana muri ghetto hano mu Gatenga, aho wabaga mu Gatenga wimutse umukobwa wabanaga mu nzu nawe waramukingiranye mu nzu, urabyumva? Ariko uyu munsi ujya ku maspace sha, ukirirwa wica abantu, uvuga ibintu bibi by'abantu, nawe ibyawe birahari, urabyumva? Ndagusaba kutazongera kuvuga ku izina Yago, kuko nukomeza kurivugaho, kereka ntuzajya urivuga neza, kuko urabizi byaguhaye amafaranga menshi, nakwishyuriye inzu big time. Ubu noneho ibintu byose nabakoreye hano, umenyera akazamuka akamenyera, nzajya mpita nza hano. Mwahabonye hari 620,000 na hari 620,000 na I'm going to expose you clearly. Hey, I'm going to expose you clearly. Noneho ibintu by'imikino biveho, biveho kabisa. Umuntu azane message zawe, amafaranga yose nakoherereje urimo kubeshya ngo urimo urafasha abana, amafaranga yanjye wariye urayazi. Tuza unzamukana ahantu mu misozi, nkanashyiramo amafaranga agera mu bihumbi magana angahe byanjye kubera urukundo. Amafaranga naguhaye ugiye Dubai urayazi, amafaranga naguhereye Chillax urayazi, ibyo byose, ibyo byose, ibyo byose. Hanyuma nawe werekane ikintu wampaye, werekane ikintu wampaye, uretse kunyiba no kunsebya. Ibyo bintu uko ari bibiri, uretse kunyiba no kunsebya. None ukaba ufite ibirego byinshi by'abakobwa wirirwa utinga, wirirwa wangiza, wirirwa utambika amayoga n'ibimogi. Noneho ubu ngubu bibaye ngombwa ko banakumenye neza. Uwo muntu wirirwa avuga ngo urumogi ruranyishe, ngo mfite depression, urwankwa na abajyanye nawe muri campaign. Mwarabibonye campaign yabereye i Rubavu. Hey, mwarabibonye, dufite amajwi natwe, dufite amajwi yanyu, dufite amafoto yanyu, dufite amavideo yanyu. Ibyo bintu rero murimo ngo muzavuga yagaceceke. Noneho rwigize urugore, ari urugabo rufite ibyanwa. Iyi ni warning ya nyuma, ya nyuma. Wowe wagitinganyiwe, niwongera kuzana abantu, nako muri ibitinganyi bibiri byanyibasiye, bihora biri ku mutwe wanjye, nimwongera kumvugaho, nimwongera kumvugaho, nzazana abana b'abakobwa. Wowe wahemukiye abana b'abakobwa, uba promisinga ubukwe ukabangiza, uyu munsi bakaba bari mu marehab, uyu munsi imiryango yabo ikaba ibafite mu byumba batagisohoka, ukaba warigize umulesbienne, wirirwa ubeshya abantu ngo urafasha. Wowe wirirwa utereta abahungu, ubandikira duhurira aha tugire gutya, muhagarike.